Aya aya aya. Banza ureke banza ureke. Surebze. Basi wabanje ukore. Niba ushaka inkoko gavamo. Ikifuzo cyanjye kimwe kirarangiye kabisa. Uja muyi. Hanyuma ibyo bihuriye no kundunguruka. Ruka makuru wangu. Ah, sha makuru. Makuru rebye ni nka nka hafi ntayo pe. Ntago gatuzongera guhurira hariya kuri boutique nakugura agafanta kangiza amafaranga kandi habayo crise économique ku isi hose. Warubizi se? Yabi njaje amafanta bigaruye. Da amafanta ta uzongera kubona tuzadurira mu gihuru gucya nk'abari guhura ngabari gukora inama ni tuza n'incagwa turire. Aho gutinyo hafi nano ari akabotiko banzu njane ngura kana. Arantu ari kigaga nane. Yoba wakoze uzikaraho utanga amazu menshi hano. Yewe si inzimwe mu mwaka. Inzimwe mu mwaka yose urayitanga. Ahubwo ari kintu nenda ngo tuganire ndashanga umbwire inzozi ufite vision yawe cyangwa su project. Ushye kuri project n'umbwire ibyifuzo byawe ufite wowe. Kugira ngo mbigukemurire. Wawe Yesu sigaho kemura ibibazo by'abantu. Oyaye na Yesu baramubwiraga batamwizeye batazi ko yabikemura. Akabikemura. Sibyo? Sindi Yesu ariko ndagaragaza muri bike mfite. Cyo kitupora ngisubiramo rukara. Zicumva cyane kandi ucumve neza ukirazirika. Cyangwa ushaka kunyumvira ubusa gusa umenye ubukene mfite umenye ibyo nifuza. Ntago kumvira ubusa. Ntago kumvira ubusa nje ndagukorera wangu. Sibyo? Sinaguhinduye. Sinagwishi kwigishika komisioneri. Kwara nyigishije. Usigaye uginyama hora zijyaga kuri Noel. Zijya mu mase n'uyu. Uzikujya inyama mu mbizize. Warakize wangu uginyama abandi bazijya kuri Noel cyangwa kanyoko buko yagusuye cyangwa sobukwe. Ariko usigaye zijya mu mbizize wenyine. Uguma kongubita. Ngambiye. Komeza kongubita. Ngiye. Okay. Eko twumvikana ikino kimwe. Ibintu ngiye kukubwira na mabanga yanjye ni bifuzo byanjye. Sinzageraho mbyumva. None se hano hari radio turi kuri radio hari bari kuzumva abaturage bose ni ibanga rikomeye cyane kuko umushonji agomba kuvugira inzara ye mu ibanga umushonji ninde suri umushonji ruka ndumushonji urike urike urabona ngana n'umushonji ubushonji rega ntaga rukujega kujega rigujegezwa na mibe zikakujegeza ukagenda ukavuga ngo ngana n'imbogo kandi ari amimbe zakugiza imbogo Pazi kanda gucuka mugana kakanyabu gucuka subira hasi. Oya, iyo ni blag man mbwira ntakibazo. Iyo mpamvu nazanyaga karine ngambwira. Okay andika iyo andika. Ikifuzo cya mbere. Umugore mwiza w'imico myiza uteye neza ibintu byose ukara. Rukara rukara buraya bwawe. Kitu cya mbere kikuje mu mutwe n'umugore. Ntanubwo ushaka kuzaja mu ijuru nyuma y'imyaka 5 wenda ngufe ku mwaka wa 4 kwa 5 gere mu ijuru usuzana umugore umugore gusa ni uri mu mutwe waragi ushiramwe abagore abibikara binzobe abatoya isika ibintu byose mfite utuntu maze kugeraho duke ikintu kibura ni umugore icyo kifuzo cy'ambere mu bibi wewe wandika cyangwa umbwire ibyo ushaka ndi kukubwira ibyanjye kuri kumbwira ibyawe se umugore mwiza oya ntago yaba mwiza uri mubi uvuga gusa wowe umugore uzabona niyo mwahurira he abari umugore ndi mubi sare umuntu mubi ubaho okay umugore nta muntu mubi ngo mwiza umugore mwiza ikindi kindi kindi shaka apartement yanjye yanjye ngenyine akaba ahantu muri quartier ifite nk'ibyumba nk'ijana na 50 cyangwa ijana nkajya nkodesha nkaba umukomisiyoneri nkajya nishyura cyangwa ushaka abahandroad ibyumba ijana na 50 ukaba uri kurota icyo ngicyo gikuremo mu mutwe wawe okay ibyumba ijana nzaguha abona apartement uri umugeni apartement se wayikura hehe ninde wayikubakira wayirota se kandi uri kumbwira ngo mvuge ibyifuzo byanjye ku byifuzo wavuze umugore we ntawe wabona abagore bikigiye bakunda amafaranga ntawe ufite umugore kavuyemo apartement wayibona ta amafaranga ufite kavuyemo
ahubwo je kandi kazi katari ukomisiyoneri je inama nakugira mu myaka 5 jamwe kanisa usenge urumva wenda ushobora gupfa nko mu mwaka wa kandi ukaja mu ijuru wenda tugira icifuzo cha bereka tucite ijuru jamata nubuke singwitemo neza naye nabibonye ko nacyo mpamagara ariko ubwo we wari wamfashe nka Yesu ziko zabintu bavugaga arizo ngumugore mwiza naramubuze niriwe nirukanka mu bakobwa gukemeze nundi munsi nuzonje kumamagarira ubusa ugikino wamamagara ndabizi ko atari ibyo byonyine uri kumwe ndabizi kuri kuncisha ku ruhande ariko hari ibintu ushaka kumbwe ngira ibyo wamamagara eh hari umukobwa ngiye kureba ah ndarimbizi nta bindi wavuga ibyo byo bakobwa ariko ndagira ngo mperekeze sibyo ngo wabuze yo guteganira ngiye guherekeza ndamperekeze tuganirire yo buri buzima bwa umukobwa none se wamutinye buri ya wowe ikintu ngukundira ni uri igisobanuro urumva uri igisobanuro cy'abantu bihagazeho gusa bo gupapira uzu papira ukagira ngo ufite k'inyubako majegwa buriya niho bakorera ama prints kuri majegwa hari hepo igikondo noneho hari bagakora n'ico bita shipping y'intu za mamodokari bagira niho hantu ukora urahazi urahazi wabura kwayobegwa se yabayika inamba siwogeje y'amamodoka Haro mungu arinze. Haro mungu avuze ngo uyu munama ngo jewe nzamupostinga. Urumva? Ndo munama naje ampostinga. Nago postinga iri kise, uru munamba wanje. Rukara tugende sibyo. Tugende yini bindi turabiganira arahi. Amagambo yawe sinzi kabisa. Singizabona uvuye muri aka kazi tugatandukana. Tugende mwana. Ukajya mu byawe nkajya mu byawe. Ndumva nanashonje ndebe uko najya. No, turebe nako gakobwa reka nze ngahamagare numve niba gahari. No, mukobwa watinye gutsura wenyine. Oya, ntago je ndagukunda abakobwa man, ndu mugabo w'icubahiro cinshi cyane. Kandi ibintu wo rubona ntago bigirira ifemba cyangwa ngo umunyunyu. Tutora bari kwibwirukanye. Kunda kuvugira kuri telefone cyane. Do, karayivugira. Mutu vugira kuri telefone za 5. Guhamagaye. Ngo ntabashije kwita. Kupe nona kupiki kiri gukora iki cy'ubungu cyo gikobwa Tagari gikobwa n'umukobwa lefi cyane Tanongere mushiro Ah so umvishe ikintu basigaye muri no karitse mu rumwese Umwese ni ranka giza ku mugabo sha mugabo sarira ku muntu umwe Uragerageze nyine ni umwese uzi gutereta cyangwa uzi langage yo kukonveka abakobwa None se we bakwitike Nge ni mfura Bakwitike temfura ibyo zari za kera man iyo utari umwese uri ikindi kintu kiri je kibi cyane bagabo bubu Hello yes amakuru ma nimeza umeze neza meze neza uravugana na komisioneri Byemveni ndagira ngo ndangira inzu yiwawe ahiherereye ukwiteye uramanuka nyine aho ngaho Ahantu amanuka ni henshi mama we ngo ndamanuka Ni he nyine we mbwira inzu hano hose ndahazi Ni kwande Bese ngo harimo ha Gatarasi Ahubwo si inzu sigiye wahita We Kamanye fuye None Abo bantu ndi kumvira muri ndi jwe birukane ndabo ngunda kavuyo Giri kibazo cy'amatwi yo numvisha amajwi y'ibihungu byinshi ahantu. Bagiye kugenda. Sahura koze reka mpagere. Inzu ndayizi mani ni njye wayitanze. Ariko umuntu nayo hayi simuzi. None se wayihaye igindi ku buryo utamubonye mu. Ntabwo muzi twavanye kuri telefone muha nimero zangira inzu baravugana. Iranzu rero irava. Njye mvugira hani. Iranzu irava agashaka kwimuka akaja mu yindi. Urumva utanga ibizu bimeze k'ibipore bimeze k'amashamba warubaye proud se ngo wamuhaye inzu arashaka ngo muhereze apartement iriya warotaga kuzabamo niyo ngiye kumuheza cyangwa azabiwanje makuru arakoze arakoze cyaho tugende tugende rero mba kubwira musandi kubona ikwirwa uza abantu bita ibimeme nga ibimeme ibimeme se si ibimeme se bya bindi barwara by'ibyose Kwebwe wacu abantu b'ibimeme ni abantu batavuga
nitugera kuri uriya mukobwa uze kubika imeme cyambere cyabayeho ku isi tuvuge sibyo ikindi amaso nayo tuyakoresha cyane uraba n'impumyi nta nkunda ntavuze nagukunda nyine utavuze ibindi ndabyiyaranje atakibazo ikindi tuze kwifata gucyo nyine kugwiye ufashe gucyo amapinya yawe aragaragara kuri mvuze kwifata nk'akantu kangagashate gute ari utuntu bita turiya bita turiya baza barindi turindi inyoni bita twa kadahumeka kadahumeka uze kwifata ka kadahumeka taguri ariko uze kwifata gucyo nyine wiyoroshe gakeya reba sha kuragira gucyo ibyo ari byo nakubije bya gucyo ibingibi byimbye amapinya sha kandi abakobwa bakunda ibihungu bigize gucyo ntugari nyirumva kubwira uze kwigaragaza kuri mu sino wambwiye kandi oya ugaragare kuri mu bimbere yanje hano mubi eh ushate ni turabazaje ukunjwa gucyo nyine eh kagucyo aha gucyo guri simba eh ntukomeze nyine korosha rukundo warashu mubiri ambare n'amashanete nyagire n'ama n'ambaye neza ushate wanazinga ni pantalo kugiye kugiye gucirira iki bwa bahita bankunda kukurusha n'icyo cyose tugende za kanambire gucya Eva, să bucă un gaură una cu un pericul de Vreți să de bine? Sau, ca o anzură, e venit în bine. Candu, tu zura, zără cu un guamă. De că candu, nu am bine, e de bucă. Vreți. Sau. Chiar vă gându, tanțe ca magazin. Igire hunde binyine nta. Mpamagari ubusa se. Eh baba we. Komisiyo. Umwana bateye. Naho waruje. Ibi nibyo bisabwa bavuga nta nari. Ahubwo se ikifuzo cyanjye kimura gisubije. Ibi rero bihwaniyemo na yakoko nari kukugurira. Aya aya. Banzure ke banzure. Surebye. Basi wabanje ukore. Niba ushaka inkoko gavamo. Oya, oya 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 ntari inkoko iravaho. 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 Ngaha yeye kumushyiramo igitwe. Ikifuzo cyanjye kimwe kirarangiye kabisa. Kuri kugira ngo umuntu ari urusendoro nta rusenda nari rero yasa se urusenda rwonyine kwizina ryawe habaye ayiwe niko kurarunguruka umuntu nje nta muntu narungurutse nakomeje kubivuga kare nta muntu narungurutse wa mukobwa winteza ibibazo witera stress babarira witera stress nta muntu narungurutse kandi kindi dushe tako zuba ku hanze leta tako yigeze ivuga ko amadusha agomba kuba bigenze bite uyu mukobwa yamfashe kandi twari twavuganye ko ndi buze kukureba umva Sheri nasanze ari kukurunguruka andunguruka yego Undunguruka wowe? Yebo umuntu. Twanye randevu ko ndi buze se? Nase nakubwiye ngo uzundunguruke. Kukurunguruka se wogera hanze gute? Wowe uje hanze ukoga ukitera amazi. Oya, yuzu ugakomanga. Ni muntu afite kinta agomba kureba arareba nyine. Yuzu ugakomanga ntagukingurira kuza kuza. Oya, nje ntago nakurungurutse. Rano ubwo nakurungurutse. Nje we nareba umwango wawe. Niba ukinze. Warungurutse nakubonye. Ngai babiri umwarancika. Sigara nabo. Niba narungurutse. Warungurutse uyu nguyu. Ndekura rero yafata. Ubona narungurutse mfata rekura. Rekura nyine ngabifata si wowe narungurutse wari uri kundunguruka warebaga iki komisiyoni kutavuga se nakurebaho iki wowe hanyuma nyine niba ntacyo warebaga iki jewe ikintu gihari twari tuje kuvugana ushaka kwimuka mu nzu ushaka kuja mu yindi hanyuma ibyo bihuriye no kundunguruka kukurunguruka nabonye ko ufite ikibazo cya dushe aho uzaje nzagushiramo idushe nziza yo mu nzu hanyuma iyo uzi ibyo tukabivugana ukareka kundunguruka ukazuka kumanga none se umuntu akemura ikibazo atabonye ikibazo namaze kukibona hanyuma kundeba nicyo kibazo wakemuraga kureba gataga ari ikibazo kureba ntaga ari ikibazo umuntu w'umugabo ungana nkawe ariko mwagiye mwiyubaha Ninde wakubwiye ko ndi umugabo umugore wanjye yarahukanye ahubwo avuga ngo umuntu w'umusore kuba yarahukanye ntabwo ari byo byatuma utabona umusore gabo ntabwo ndi umugabo none se ikibazo ufite ni iki kwifata ukarunguruka umuntu na nisoni nta nubwo nakurungurutse nta kintu nabonye usibye ayo maso yawe gusa amaso yonyine niyo wabonye hanyuma iyo uza tukareba na suka yareba utarungurutse oya nyine kuki warindiriye kundunguruka ndi muri dushe kuki warindiriye koga ari ukonje se wowe
kubera ko warindire koga ari ukonje. Ntago ngiye ariko nategereje kuza. Kandi twari tumaze. Ngomba koga kuko nari. Kwari mwebwe mwamushaka kudushira mu bibazo. Ah, narindi mu rugo kwanjye. Ubonye saa twavuganye ngiye ndahishyurira. Urumva? Ntago uhamera ubuntu komisiyone. Ndahishyurira ngomba rero kongera isaha nshakiye. Ushaka indishi y'akababaro sinagonze umuntu. Ngo ndatanga indishi y'akababaro. Tasiransi haba yo kuvuga ngo warungurutse umuntu ngo wasiransira mwishura. Hanyuma niyo mpamvu wabikoze. Kukuzi ko nyine nta siransi hari. Uwaguhamagarira polisi saho. Polisi iki? Nje nibwo nkigera hano. Ahubwo mfatike. Ukigera hangaha. Hanyuma se mushuti wanje musanze hano atagufashe. Mfatike. Oya nta kintu nakoze. Polisi urahamagara iki se? Nibwo nkigera hano. Urabona ngo uri kugira ngo nta kintu kimwe wabonye. Uzi gukina. Gukiniki. Ahubwo ni wowe uzi gukina ufata umushitsi. Nakoze iki se? Urambira impamvu wandungura. Reka mwifatire nje nyine. Mufate. Reka kubwire sha uvuga amajambo make yake ndumva nyagwaye niho magenshi cyane. Kurumva umuntu bita Rukara arambira hanga ngo wazifata umuntu. Rukara nzi twa turi kumwe hano. None se hari uwundi uzi agira impanga yiwe? Eya Rukara we. Je nyagutwaye ku ngo kugiye kuja mabusu nakando ikamirere. Amen. Rukara. Karazambona kweri Rukara. Karazambona Rukara. Haraho muzohurira.